Wanshinze wayi. Umva, ntiwanshinze, uri kunyumva? Siba, ndabaziba. Umva, ndavuze ngo ndakomeza, ndakora, ndavuze ngo genda iwanyu. Wagiye iwawe. Urandebera kano kagore. Wansanze Umva, iwanjye. niba nahagusanze wama ko naje njya kugusura, naje ngo umbwire ubwo Wajya bugabo bwose kuza ko naje ko nakumva. Ndakubwiye ngo hita ugenda iwawe. Ubucuti bwawe burangiye. Halo. Nubwo bambwiye ngo ugeze Nyanza urimo uraza uheze. Eh? Igihe wavugiye umbwe mbeshya ngo uraje, nategereje nahebye. Uraje? Sawa. Yego, uretse ko ngendera aya masaha. Ariko hano nari numvise ngo hari inzu ikodesha. Nshira tuganire hano. Rero ariko ntabwo ndebwa umugabo wanjye adahari. Ariko abagore murakoronizwa ngo ntiwayima umugabo wawe adahari. Ntabwo nibura. None se ko nje kubaka inzu, nzi kukwaka umugabo? Ndaka amategeko umugabo wanjye yambaye, ntabwo ndi nkamwe mutubaha abandi. Icya mbere ni uko umpa inzu, uwo mugabo wawe ntabwo umukeneye. Dore ngenzi hariya. Tangira 25. Ayo yose ubwo si inzu z'aya mafaranga ziracyabaho? Umva shara, bashaka kuguha nka 5. Umukobwa utarigeze umpamagara. Alo. Umeze utariko ndaguhamagara nimero yawe n'iki musukuntu rero nagukumbuye cyane. Ariko ko mbona uba waragiye ukiburisha, bimeze bite? Ntago ndi, oya, ntago niburishije, reka reka. Ubu ngubu kuva nabona akazi rega, ubu ngubu bose wanjye kabisa hari nsigaye nkora mu, oya, nako ntago nakubwira, ni akazi keza ariko tu. Ngo wabonye akazi? None se akazi wari ufite? Uriya bose reka reka, kariya nakavuyeho, yewe nabonye akandi kazi. Nanagukumbuye pe, nubwo naheze inyuma y'urugi nyine. Amaye iwanyu se wagiye noneho ra? Yego ku mana. Aho ntarebe, reka mbe nkuretse. Nanjye kankomeza akazi k'abandi, narebe. Gira umunsi mwiza. Aheza inyuma y'urugi ni amahoro? Shajya ubyihorera. Ese nk'umuntu w'umuturanyi ubwo kubera icyo utaza no kunsura? Ariko njyewe dore ndaje. Ngaho icare tube tuganira, icara dutere siporo. Nareba, urakoze. Ese aho wari uri basi byagendaga? Sha, kugenda aho biragenda tu, nta kibazo. Sha, gusa njye nari nkukumbuye nuko utabibona. Sha, nuko ntajya mbona akanya, ariko nimbona akanya nanjye nzaza nk'uko uje nanjye kunsura. Narebe, ndagutegereje ni kare. Sha, imisozi y'iwacu se ko yari miremire? Ni ukwihangana nyine. Gusa wagiye uza no kunsura ngo njyewe ngo nzajye tuvugana kuri phone tudahura, nta mushoro ufite. Ego, kubwo se yabura aha? Ego. Dore n'amafoto. Ego. Wa Ndi kubona warahanije. Have have, utamujyana we. Ubwo se ko wahanishije Ba hakiri witonze, ubanze urebe neza. Dore we, niko nzamukora, ntabwo tuzagushobora. We. Ese ubwo wazampaye pasi bazi ko nanjye mushaka? Umva, uzashaka uwawe, nanjye namushaka ujya neza. Kiko azi abakobwa dukundana ni danger, se ubwo wazampaye pasi? Nakubwiye ngo uzashake uwawe. Sawa nyine, ntumara nawe nzamushaka kuko ndacyari mutoya. Yego, none uri kumbwira ngo nguhe pasi, we wayishakiye. Umva, aho bukera n'aho bwije ndaje nanjye mushaka uruta uwawe, ngo ni bogari, njye uwanjye azaba arenze uwawe. Uraho utaramubona se? Kumubona gusa ndaho nzamushaka. Ngatuza rero. Ariko we ndaje ntuze, ariko nawe wawe. Umvikanye ayo mafaranga, ariko reka mbanze ndebe inzu n'amafaranga yose nshinzwe. Ego ko mana yanjye, inzu mayi n'ibinyenzi se byuzuyemo. Kuko Mana yanyuze inzira nyinshi birimo. Ndakwiyamye madamu. Rengwa hejuru ya makina yanze itanu. Ndaguha amafaranga atarenze 10,000 kandi nabwo ndayaguha kuri uyu munsi wabikuye. Kumva ko ari amafaranga pe wamuhaye umuntu. Njyewe rero ngenzi nzabyikuramo ngiye gushyiramo uwa 50. Reka ijyane inzu yawe. Ndayijyana kuko ni iyanjye. Hariho wanyubakiye. Yego. Ya? Nanjye kugusaba umusaza ngushyiraho n'isafari ngishyiraho. Kandi uwo muhera mubera amashyano. Urukingo k'imbere. Ubu njyewe wanyubaga inzu nzima. Iyo iyirenze niyo wabagamo ya tuwarete, iyi ngiyi ngiyi nziza ni iyi. Ubonye ibyo nyuma ngagumana inzu yawe. Guma madamu wansiriye umwanya igihe kinini icyo agenda. Impuhwe za kibyeyi ziramfasha ariko kumwima inzu ni bibi. Wagaruka nyiguye. Wagaruka mabuja. Ngashu. Itonde we, abantu b'i Kigali twarabamenye. Ntabwo tujya Ntabwo naguha amafaranga tutaragirana. Ntabwo tujya twandikirana. Cyangwa nuko itariki ya mbere igera. Icya mbere ni uko turamaze tukagirana amasezerano. Ah, narebe nimba nibyo biza. Tuzana ikayi tugirane amasezerano. Kwizana mabuja watanga. Mbere ngiye mabuja. Ntakangiye kutureba da. Tuko kuri kumbwira ngo ngoye pase Kinyata mwateretanaga yagiye. Kinyata njyewe Kinyata naramukatiye kuko nabonye ari akagabo k'amafuti. Umva ubu nsigaye niteretanira n'ibyuki birenze ngo nguki ibogari. Uri kumbwira Urabona ngo nagendana uri kumbwira ngo n'akirida ngutamo wawe. pase kandi ufite ikibogare. Bogari irenze uwawe mami bimeze. None ukaba uri kumbwira ngo nguhe pase. Umva we dada mfite uwanjye urenze uwa none. Ndatuza rero nawe nta pase nanaguha kugira ngo Umva uzabireke mfite bogari wanjye untwara mu modoka isa nkaho ubundi vipi mwebwe mugenda n'igitsi. Hari icyo bitwaye kugenda n'igiti se? Uragira ngo mbe nkaho ukunda afite imodoka se? Njyewe niyo naba ngenda n'igiti. Icya mbere ni uko njya nuko sheri wanjye yamfata neza aho nshatse hose tujya aho ngaho. Uragira ngo mbe nkawe se? Kuba mugenda muri biriya bimodoka. Tuza we natwe turimo turayarunda tuzagura n'iyirenze iriya. Umva ngo ntuzeye ntuze se kandi wari agakene niyo yaba afite iriya modoka ntujye ngo ni n'imodoka namukunde namukundiye ubwiza bwe. Wamukurikiyeho imodoka turebe nayi imodoka nibura turebe ko utazamuva. Umva ejo ntayirengaho urumva niba ntayimwaka cyangwa akaba ari yatira. Umva tuzakundana mpaka anyubakire etaje tujye gusura iwacu ngo ngwiki. Kubaka etaje ntabwo ariko gukira we. Umva niko gukira udakize wakizwa nande. Yewe, nagatanga hari ikintu mwamukurikiye. Dukurikira si iki nituza kugusaba uzatwibe. Nanjye aho nza kuko ndi umukene ninza kugusaba uzanyima. Njye nzaguha. Nava nubwo wari bogari uzi uwanjye muhuriye mu nzara nubwo wamumenya we. Ngo wawe. Uwanjye ni bogari Umva. kurusha uriya wawe kugira ngo Ndimo ndakubwira ngo nta naho twahurira madamu. Njye ugenda gace. Uriya wawe ngo ni bogari nta bogari. Yesu arenze uwawe. Wamubona Ahubwo se? se bahurirayo. Uriya Ndakubwira uriya araba. ko atanakozwa no muri aka gace. Ngo ngwiki aka gace gusa ejo bundi ntabwo twahuriye hari ahantu hari ibyondo mu byondo hatagera n'imodoka ariko uwawe. Uratubwira ngo muba muri tayi sinabonye umugabo asohoka muri toyi ariho arivuye ku Muri toyi byihoreye mutuye muri wesi abandi batura mu nzu nzima. Yamba we n'umugabo nawe njya mbabona musohoka muri toyi. Muri toyi ni mbona natwe toyi ni iyacu tuza kuyibatira se. Nanjye ko sindaza kugutira. Ntuza kuntira sinayiguha Nanjye- sinagutira. Anyumvira inshinzi y'umugore ye. Umva ntabwo nishinze we. Umva ni wowe nshinzi uri kunyumva. Ndazima. Umva ndavuze ngo ndakomeza ndakora ndavuze ngo genda iwanyu. Wagiye iwawe Urandebera kano kagore. wasanze iwanjye. Niba mahagusanze mama. Ko naje nza kugusura naje ngo umbwire ubwo Wajya bwabo bwose. kuza ko naje- Ko nakumva Ndakubwiye ngo hita ujyana iwawe. Ubucuti bwawe burangirira. Ndakubwiye ngo genda ujye iwawe. Umva nimba ngiye uhamane nawe iwawe. Genda iwawe. Umva wakagore we nimba ubaje gutesha amahane iwanjye. Taha iby'iwawe. Ntasa ntahenda ariko Genda. urashoboye madamu. Nuba ni iwanyu. Wandebera uriya mugore we atsanze iwanjye. kugura. Gusa abagore basigaye bagira umushiha, nimba ari uko nabwiye ko nifitiye chéri w'ubwogari, sha sinzi impamvu pe, aje no kundigira iwanjye. Bamuzi ukuntu naramutse ngo gusura agakobwa k'inshuti kanjye. Mama, si ibintu kankoreye. None se apfa kugutuka gusa ntacyo mupfuye? Ngo twari turi gupfa ngo kubera ngo afite umusheri w'ubyibushye, rero ngo uwanjye ngo arananutse, ngo dutuye muri toilette, ngo umugabo wanjye ngo dutuye muri WC. Yarangiye ntabwo ngo ese ngo uwawe unanutse ngo si mutuye muri iki gikoni? Mbese yaje kubyirwa n'iki wamujyanyemo? Sinigeze mujyanama, ariko ngewe ikintu cyancana ni kimwe: kubera iki aburanira ku mugabo wanjye? Ni uko abona ari ibogari. Wowe nyine wireba. Ntabwo njya nireganya, ahubwo ni wowe undatira. Ese umuntu apfa kuratira umuntu ntacyo bapfa ubundi? Usanga hari icyo dupfa ntatazi, ahubwo azambwira. Nese umuntu amenya ko undi atamuri wese byagenze bite? Wasanga hari nimba ari uko nifitiye etaje yanjye nziza, niyo mpamvu hari yiyemera. Nawe ntiworoshye. Ntaba noroshye se bigenze bite? Umuntu yambwira ngo ntuye muri toye, ntuye muri etaje, nkamworohera. Amwihorera. Reka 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 reka, nawe wacu wapfuye atyo. Nzakomeza mwiyenzeho, nibiba ngombwa nzahita ko mukoma. Nayo yavuga ngo ururimi rwoswa n'urundi, ubyumva ki? Ubyumva ute? Ako se mama, njyewe na kenshi namubwiye ati ntabwo nta n'aho twahurira, ubundi wamvuyeho. Ntese ubwo urumva atari wowe wirata nyine, ujya guhiga ibyo utunze? Neze kuba narengeye ku musoro, n'iki cyakagombye gutuma ntuka? Iyo amazi avuze ngo winyiyuhagire, uyasubiza ko nta mbyiro ufite. Nese ubu nzabigendane, nzamureke se? Kumureka se nta muti w'ibibazo. None nzabigenza nte? Ubwo muzasabana imbabazi mwumvikane. Reka reka reka, njye ntabwo nakwiyungana, ariko ubwo uzi ukuntu nsebeze mu bantu nticiye hariya iwe, ngumva mukobwa we ngo ntuzongere kumbwira ngo uriya ngo ni chéri wawe bogari, ngo uwawe ngo arutwa n'uwanjye, ngo ntabibazo umuntu akubwira. Ukamwihorera. Ntabwo namwihorera. Ururimi rwoswa n'urundi. Ntabwo nzamwihorera, reka. Ubwo urumva ni wowe umushota kuko ufite amabogari. Ngaho ubu ndazajyana ntaribira se ko rimaze nzemere iki? Yuko ntuye muri WC. Ibogari se rivuga iki? Ariko ubwo uzi ubu umugabo wanjye asa neza mama, yes, arahebuje. Ubwiza se buraribwa? Arahebuje. Amen. Mama, noneho ngo ejo bundi ngo dufitanye igikwe. Aha, itonde rero ku Nzakwambika batazabikora. urugori use Amen. neza, use nk'abandi babyeyi. Yego. Cyane. Abakakusohokeye nabo wihenuraho. Nzamukubita n'umugabo we najya kundega, duserere, mbabwire ati toka muri WC, kuko nzaba narakwambitse neza imbere y'abandi babyeyi. Ubwo se waba umfitiye agaciro wihenura kuri bagenzi bawe? Cyane rwose. Bati dore wa mubyeyi wabyaye urucucu. Ariko reba ukuntu ndi umusirimu. Umusirimu nkanjye se hari aho bamukura? Bo bagenda bambaye ibikanzu, ibiti byose, kandi njye mba nambaye ipantaro. Ese iyi ipantaro yanjye isa nabi? Itonde. Nda warabingure ngo njye mbyambara. Icya mbere Nta mpamvu. Icya mbere ni ukubaha, kandi icya kabiri ni urukundo. Rw'iki se? Sibyo? Kandi ntawe urata umugabo, umugabo ni umwana w'undi. Nese umuntu yaba atagukunze wowe ukamukunda? Shit. Ntabwo ibyo Hari bintu igihe uwo bijya. mugogari yarutwa n'ako kananutse. Reka reka, iyo ibyo wumvana. Mbese ubunini bubu, ndetse ubunini buguze. Cyane. Uzi noneho yanyambiye mba ari nk'akarusho we. Amen. Mama, subizi se tawe ukajyaho. Maze nawe ukikaraga reka. Ubundi mama nkahita kumubwira ati yahuze. Amen. Cyane ariko. Yes. Ubwo urabyanze mama, ngiye kurakara. Nutubaha Waba utangiye nutubaha kumbwira nabi. bagenzi bawe, nanjye ntabwo uzampesha agaciro. Hari ngo nzabyanze. Uzampesha agaciro abo wihenaho nibo bakakwambariye, sibyo? Nzabura Bati abanyambarira. umubyeyi uzishongora umugani bobera, umugani bobera. Mwese ubundi nzabura abanyambarira nibura igihe. Ntabwo waritigishije. Famille yewe ya mama wanjye irahari, iya papa wanjye Warizamuye. irahari, si ubwo ngubwo ntidutanyambarira. Amen, warizamuye. Cyane. Yuko ndenze. Wabonye ko uri umukobwa byiza. Reba kano gapira ejo bundi yanzaniye. Yesu! Ni icyamama ese ko avuga ati umukobwa wanjye akira, noneho ujye ubatwika. Noneho reba tashe yanjye yanguriye, urabona irarenze. Turavugana kuri WhatsApp, hehe hose turebana twese, ubwaza umbaza. Oya, ntacyo mubyeyi. Ntareba Icya impamvu. mbere ni ukubaha. Nta kibazo. Kuko utawe utubashye n'uwo mugenzi wawe, hari igihe n'uwo mugobogari wawe utamwubaha. Nzamwubaha, aba asa nabi, abagira ati nzamwubaha mpaka. Ngoya. Ntacyo, nzabireka. Ntacyo mubyeyi, haguruka ujye koza ibyombo, dore ko Mama, ngiye buri munsi uzajya umbwira ngo noze ibyombo. Nayo gasapfuye akube, nayo byose ubikube, genda.